Kuva mu kinyejana cya 20 kugeza ubu, ikibazo cy'abashakanye babana batumvikana kugeza batandukanye gikomeje kwiyongera. Abantu benshi bibaza ikihishe inyuma y'iri tandukano rya hato na hato bikabayobera cyangwa bakabivugaho mu buryo butandukanye. Muri iki kiganiro turakubwira aho iri tandukano rya hato na hato ry'abashakanye rihuriye n'ikoranabuhanga rya telefone. Twe turi The Fixers. Mu myaka 30 ishize mbere yayo, abashakanye babanaga buri wese yizeye undi bidatewe n'uko hari iperereza rihambaye yamukozeho, yewe bakaba baranabanaga batari baziranye, ahubwo wenda bahujwe n'ababyeyi bumwe muri bo. Ntawabaga aza hashize ha mugenzi we, kabone n'iyo umwe muri bo yabaga afite abana hanze, ibyo ntibyabuzaga kubana neza kandi bakarambana. Wakwibaza uti iyo mibanire y'icyo gihe ihuriye he na divorce zo muri iki gihe? Niba abakera barabanaga neza kandi bataziranyeho byinshi, bana natwe turi The Fixers. Ubu 90% by'abatuye isi harimo n'abashakanye batunze telefone. Ibyo bituma buri wese mu bashakanye ashobora kumenya aho mugenzi we ari, icyo yakoze uwo munsi, n'abamwandikiye binyuriye kuri porogaramu iba muri telefone ya smartphone yitwa WhatsApp, aho ushobora gushyira amafoto wafotoye ku mbuga nkoranyambaga aho watembereye cyangwa abo mwari kumwe. Porogaramu ituma abantu bandikirana ubutumwa bishobora gutuma uwo mwashakanye asoma ibyo wandikiye abantu cyangwa ibyo baba bakwandikiye. Si ngombwa ko wirirwa usobanurira umugore wawe cyangwa umugabo wawe ibyo wiriwemo cyangwa abo mwavuganye, kuko biroroshye ko afata telefone yawe akareba birambuye aho wiriwe n'ibyo wandikiye abantu. Ibi bitandukanye na kera ubwo hatabagaho telefone, kuko icyo gihe bwo uwo mwashakanye yashoboraga kumenya ikintu ari uko ukivugiye. Ariko ubu rambika telefone yawe hasi gato, uwo mwashakanye ayifate, asome ibyo wiriwe wandika byose n'abo wabwiraga, maze urebe ukuntu twita urugo rwawe. Mu mwaka wa 2019 abagore bagera kuri 70% barebye muri telefone z'abagabo babo. Wakwibaza uti ibi byarangiye bite? Nyuma y'uko barebyemo byagiye biteza ibibazo cyane kubera ko nta kintu cyiza basanzemo. Uko bangana ari 70%, buri wese yagiye abonamo ikintu gishobora kumuteranya n'uwo bashakanye. Urugero, umugore urebye muri telefone y'umugabo we akabona byibura ijambo ryoroheje wabwira undi mukobwa cyangwa umugore, nko kumubwira ngo urasa neza, wambaye neza, uri mwiza ndetse n'ibindi. Ibi umugore abifata nk'aho wamuciye inyuma ugasambana cyangwa kumva ko utakimukunda cyangwa utakimureba. Si ibyo gusa, kuko hari n'ubwo ashobora kubona message cyangwa ubutumwa bugaragaza ko hari undi muntu mwaganiriye ukamuha amafaranga kandi atari mu nshingano zawe. Ibi biteza ibibazo bitoroshye mu ngo nyinshi kuko bifatwa nko gusesagura umutungo w'urugo. Abagore benshi bafuha bitewe n'ibintu biboneye muri telefone bidatewe n'ibyo biboneye n'amaso yabo. Ibyo basomye muri telefone biteza ubwumvikane buke mu rugo, kabone n'ubwo baba babisomye batazi ukuri kubiri inyuma. Abashakanye benshi usanga mu bintu bapfa hanini biba byavuye muri telefone za bagenzi babo, ni ukuvuga abo bashakanye. Ubushakashatsi bugaragaza ko abashakanye bagiye birinda gufata telefone zitari izabo bishobora kurinda amahoro yo mu rugo rwabo, ndetse bikongera icyizere bagirirana, kuko nta cyizere nta rugo rwabaho. Ibi biragoye cyane kuko iyo umwe mu bashakanye abonye akamenyetso gato kagaragaza ko mugenzi we atishimye, ahita yirukira muri telefone ye kureba icyaba cyabiteye, kuko ariho akenshi haba hari amakuru y'uwo muntu. Apfa kumara iminsi 2 gusa atishimye atakuvugisha, ugahita utekereza ko yagiye mu bandi, maze aho kwicara ngo muganire, ahubwo ukumva ko wajya kureba ibyishimo muri telefone ye. Kwirinda kureba muri telefone y'undi muntu ntacyo bitwaye, ahubwo bikurinda kumenya ibitakugenewe. Uwo mwashakanye ashobora kumenya gahunda zawe zose kandi ntazo wamubwiye. Ibyo ashobora kubikora akoresheje telefone yawe rwihishwa wowe utabizi. Nibwo uzajya ahantu ukabona uwo mwashakanye kugezaho kandi mutabivuganye. Kubw'ibyago azagusangane n'undi muntu, mushwane, murwane, umwe afungwe, hanyuma inzira ya divorce itangire.
Nubwo uwo mwashakanye ashobora kukwereka ko mushobora kubana musangira byose, ubushakashatsi bugaragaza ko imibanire yose wagirana n'uwo mwashakanye byaba byiza utongeyemo no kumenyera telefone ye, ni ukuvuga gupfa kuyifata nta mpamvu no kuyifata wishimisha. Uwitwa Morris nawe ufite umuryango yagize icyo avuga kuri icyo kintu. Yaravuze ati, umugore wanjye ndamukunda n'umutima wanjye wose kandi mu byo yifuza byose. Nawe azi neza ko mukunda, ariko akantu gato kuko ntashimishwa nuko afatira telefone karaduteranya akibagirwa ibyiza byose muha. Wakwibaza uti, izi telefone twirukira kurebamo zibamo iki kiruta kwishimana n'uwo turi kumwe? Iyi twayifata nk'imyumvire twakwita ko iciriritse yo kutareka ngo umuntu agire uburenganzira bwose ku gikoresho cye, abe yakikwima cyangwa kiguhe. Bisa nk'aho byabaye itegeko kuba uwo mwashakanye yafata telefone yawe atabikubwiye cyangwa se atayikwatse. Iyo byanze bifatwa nk'aho hari ikintu kibi cyihariye urimo guhisha. Nyamara ibyo ntibivuze ko kurebamo ari byo biba bivuga ko nta kibi wikeka, kuko nta wacunga umuntu kurenza uko we yicunga. Dore ibintu wakora niba utifuza ko urugo rwawe rusenyuka bitewe na telefone. Ntugafate telefone y'uwo mwashakanye atabiguhereye uburenganzira kandi ubigire umuco. Ntugatekereze ko muri telefone y'uwo mwashakanye ariho uzajya umenyera amakuru y'ibyo arimo muri iyo minsi. Ntugakunde gukoresha telefone ye cyane cyangwa iyawe mu gihe uzi ko uwo mwashakanye ari hafi yawe, kuko nubwo atabikubwira ako kanya, gake gake bigenda byangiza imishyikirano mwagiranaga, maze mu buryo butunguranye ukazabona urukundo rwanyu rwarashize. Ibi nubikora uzaba wirinda, wikunda kandi wifuriza ibyiza uwo mwashakanye. Bityo ikibazo gifitanye isano na telefone kizaba gikemutse mu rugo rwanyu. Twe turi The Fixers. Kampani ya iFix ni kampani imaze igihe kirenga imyaka 10 ifasha abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga mu kubahereza ibikoresho bijyanye na Apple, harimo MacBooks, telefone ndetse n'ibindi bikoresho bya electronics, harimo kuzikora ndetse no kuzicuruza. Umwihariko iFix ifite ugereranyije n'izindi kampani zikora nk'ibyo iFix ikora, harimo kuba itanga ibikoresho bifite quality. Ikindi harimo gukora follow up ku bakiriya bacu. Tuvuge niba uje gukoresha MacBook cyangwa telefone, turabigukorera kandi tugakurikirana niba ibyo twakoze bikora neza nta kibazo byagize nyuma yaho. Ikindi iyo tubigucuruje tumakinga sure yuko igikoresho cyawe gikora neza nta kibazo na kimwe gifite kandi tukanakubaza. Ikindi harimo kuba dutanga promotions ku bakiriya bacu buri kwezi. Abadukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu harimo YouTube, Facebook, Instagram. Amazina dukoresha ni The Fixers. Information zose zinyuraho, mwajya mudukurikirana. Ama promotions byose tubinyuza ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ikindi harimo kuba ibikoresho uzanye niba uje gukoresha biba biri safe, kubera ko hari forms tuguhereza ukuzuza iyo uzanye ikintu. Ni nka agreements tugirana kugira ngo nuza tuzamenye niba ari wowe kuko twahanye icyo gikoresho, nawe ubwawe uri safe yuko igikoresho cyawe uzakibona kandi no mu gihe gikwiriye. Ikindi tutanga na garanti. Niba tugucuruje MacBook iyo ari nshyashya tuguhereza warranty ingana n'igihe cy'imyaka 2. Iyo iri used tukaguhereza warranty ingana n'umwaka 1. Ushobora kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu cyangwa se aho dukorera ukodaringa ugatanga nka 20% y'amafaranga akenerwa kugira ngo tubone iyo product, hanyuma twebwe tukagutumiriza ayandi ukazayishyura uje gufata product yawe.
iFix dukorera mu mujyi ahegeranye na Simba ku nyubako ya TCB kuri ground floor ku muryango wa 024. Dukora guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu. Ku bijyanye n'amasaha dukora guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 1 z'umugoroba.